yarakwize barafashe umwanya akakwiga akamenya uburyo wicisha bugufi akamenya uburyo utajya wigirira icyizere akamenya uburyo uhora uhangayitse akamenya ibikubabaza akamenya uburyo uri umukene wenda n'urugero akamenya utuntu twinshi tugiye twerekeranye nawe akongeraho izina ryawe n'amatariki wavutseho n'utundi akagutumaho n'abantu undi agatambika akantu runaka wo kakarenga wamara kukarenga ugatangira kujya ugenda wivugisha abantu bajya bakubona bakabona ngo yarawurenze ngo yabaye umweho kumbi urimo uraba umweho kubera iki hari ibintu bagutega nyine kandi bamara kubigutega bigahura na za ntege nke zawe na bwa bwoba n'ibiki abadayimoni bakakohokaho umuntu uzajya uza kukubwira ngo demonoloji adashobora kukwigisha na angelologi ujye ucishamo umukato ushyiremo akamenyetso ko gukuba ngiye kuvuga ngo nzavayo navuyeyo ntabwo uyu munsi nkeneye gukorana nabo nubwo nkeneye gukorana namwe ahubwo nkeneye kubabwira ngo nimugaruke muhindukire bigishoboka muve muri iyo mirimo mibi muri iyo mirimo yo gukorera umwanzi satani ku mugaragaro kandi mwarihinduye nka marayika w'umucyo mwarangiza mukayobya abantu mukabarindagiza ngo uzakora ku bubani ngo azabakoze umwuka mubi gute bonjour ou bonsoir selon l'occasion selon les endroits selon les continents selon aho muherereye hose selon igihe biza kuba bikugereyeho wiriwe cyangwa waramutse bitewe nyine n'igihe kiganiro uri bukibonere abakibona bari mu gitondo mwaramutse abakibona bari nimugoroba mwiriweho n'ibindi nk'ibyo ngibyo ndabasuje rero mwese cyane nari mbakumbuye ntabwo twari duherukanye kuganira turebana amaso mu yandi hanyuma ariko nagiye mbaha audio kandi nzakomeza kuzibaha uko nzajya nshobozwa uyu munsi rero tugiye kuganira ni ku cyumweru sinzi niba ari icya kangahe cy'ukwezi ariko nzi ko gikurikira icya pasika akaba ari icyumweru ngira ngo cyabayemo n'umubatizo w'abana b'abakatolike kubera ko batabashije kubatizwa kuri pasika kuko pasika yari yabaye ari igihe cy'icyunamo turimo tukiri muri ya minsi irindwi duharira kwibuka no kuzirikana donc kwibuka jenoside yakorewe abatutsi hanyuma ejo nibwo babatijwe ngira ngo numvise ko hari ababatijwe ejo hari n'ababatijwe uyu munsi mwese mbifurije nyine ibihe byiza nk'uko nifuriza n'abayisilamu ramadan karim nkumva nta mutima uncira urubanza nk'uko n'abarokore bagize ikindi bagira nacyo nkibifuriza nabifurije na pasika nziza n'abana babatijwe rero mwebwe n'imiryango yanyu ubwo nyine iryo sakaramentu muba mwariherewe hamwe mugire ibihe byiza tugiye kuganira ariko twibande cyane ku bintu ndimo kugerageza gushyiramo imbaraga muri iyi minsi kugira ngo ndebe niba ababikeneye nabibagezaho ariko nzabibagezeho hari ikintu wenda babiziho cyangwa wenda bamwe bafite icyo babiziho bakaba batabona aho babikura kandi bakavuga bati turi kure mu ntara ariko ntabwo twabasha kugera i Kigali ariko udushyiriyeho uburyo twajya tubona delivery bikatugeraho byaturyohera ni byiza gusa mbanza kwisegura ku bantu baba bumva tutavuga buno butumwa ni ubutumwa buvuga ku bintu bijyanye na n'uburyo twihuza n'imbaraga z'ijuru imbaraga z'ijuru mu ijuru Pawulo yaravuze ngo hari imyuka tuzarwana nayo cyangwa se turwana n'imyuka y'ahantu ho mu ijuru ariko ntabwo bisobanuye ko iyo myuka ari ihaba yonyine biratangaje kubona nk'umupasiteri cyangwa se undi muntu bishop n'abangaba bahagarariye amadini avuga akaza akavuga ko habaho demonoloji ariko akaba atahingutse ijambo angelologi ubwo ni urugero rutoya ibyo bikwereka ko hari isi akorera yanamwimikiye gukora uwo murimo ariko ishaka kuzimya ya yindi
yakabaye nayo imenyekana noneho amahitamo akahaba ko nuzu ukavuga ngo demonologie hanyuma nuzu ukavuga uti ni Kristo Yesu gusa ubikiza ntabwo ari ikinyoma nibyo koko Kristo Yesu arabikiza byose ariko rero Kristo Yesu tugiye mu byanditswe bitandukanye ntabwo Kristo Yesu ari we watumwe gukandagira ikiyoka n'urugero nubwo bakubwira ko iyo abasesenguzi babibiri bakubwira yuko uwakandagiye ikiyoka ni Mikayeli ariko Mikayeli mukuru ari we Kristo Yesu warangiza ukavuga uti nuvuga abamarayika urabo baye murangi utese ntabwo mbizi ibi ngibi bizasaba yuko wenda haboneka umuntu ubiduhamo ubumenyi bwongeye bwisumbuyeho ikibazo tugira umuntu uje kuduha ubumenyi turamuturubika tukamuzengereza birangira benshi babivuyemo cyangwa se atabivamo agasa n'ubyihungijeho gatoya kugira ngo yihumekere kuko tuba twamubujije amahoro twakora ibiganiro tukamunnyega tukavuga yuko ntacyo ashoboye ntacyo ari cyo ibyo arimo kuvuga ari ibinyoma yaje kuyobya isi ukibaza uwo muntu uje mu 2023 kuyobya isi nawe urimo gukorera mu kwaha kwatangiye kuyirobya mu 2612 ukaba urebaho ibintu bigeze ninde urimo kuyobya isi mu by'ukuri reka wenda ne kujya mu bintu by'impaka ndende dusome bibiliya kuko muri bibiliya nyine abantu benshi bemera ko ariho hashobora kuva ubumenyi ku bintu bitandukanye ndetse n'inyobozi guidance cyangwa se ibisobanuro ku bintu byinshi tuba twibaza iyo nakoreye ikiganiro mu rugo hari abantu bambwira ngo twabonye ngucanye ngo ububani ngo twabonye ngucanye wudi ngubwo ngubwo ngo izo wudi ngo zivuze iki ngo twabonye ngo wacanye ngo na buji ahanga ndaza kugusaba kuhajya nyuma hihorere byikugora uhita uhajya none ahanga ngo twabonye ngucanye na buji ngo biriya bya buji ngo wacanye ngo bisobanuye iki byansaba gusobanura ibintu byinshi ariko ababizi barabizi cyangwa se hari ababisobanukiwe bazi icyo bivuze ushatse wavuga uti ndimo ndihumuriza mu nzu ndatuma mu nzu hamera neza hahumure neza ariko ku rundi ruhande birenze ibyo ngibyo birenze kuhahumuza neza birenze gutuma mu nzu hahumura neza kuba nayishyize ku gitunguru byo ntibisanzwe hari abantu bajya kugura ububani cyangwa se zino wudi bakabaha udukoresho twabugenewe asesekamo akabona kugacana ariko yari ntako ufite wirwanaho hari akantu gakoze mu ibumba najyaga nkoresha ejo bundi nibwo nongeye kukabona nari narakabuze nakoreshaga nyine nkoresha icyo mbonye cyose biterwa gusa wenda igitunguru sinabibahisha igitunguru nacyo kiri pisa ukuntu abazi akamaro k'igitunguru igitunguru gifite akamaro kenshi cyane haba ari mu bijyanye n'ibifatika physiologiquement haba n'ibijyanye n'iby'umwuka psychologiquement na spirituellement hagiye bigiye birimo kubera ko ntabwo ubu ngubu uryamye gutyo ugacana kano ukagacana wajombye kuri kino gitunguru ugatereka imbere yawe ufite nk'indwara runaka yari irimo kugenda ikuza mu mubiri bitewe nanone n'ibikoze kano ushobora kumara kugacana wagashyira mu nzu imbere y'igitanda aho uryamye ugacya mu gitondo niba ari nka gripe wari ugiye kurwara yakize igitunguru uwo kiba cyagiyemo imbaraga mbi ibyiza wakijugunye ntabwo wagifata ngo ugiteke kandi wakiraje imbere yawe kimwe nuko wabikora wagisatuye ukagisaturamo ukabona kujombamo tuno kugira ngo tubone aho dufata cya kabiri ni ukugira ngo n'icyo gitunguru gikomeze gikurure imbaraga mbi ziri muri icyo cyumba imbaraga mbi mvuga ni amabakteri amavirusi aba agendagenda mu mwuka ariko nanone n'abadayimoni
cyene uko nguko mbyemera uzabi uzabimpora wenda cyangwa se uvuga uti uyu mugore ibintu avuga nta fact babifite ariko nge fact anu nyikura rero nukubona noneho ibikorwa byawo ibikorwa by'abadayimoni nge ndabibona kuko nuvuga uti umuyaga sinkureba umuyaga ntabwo ureba ariko ujyubona ibyo wahiritse niko n'abadayimoni bameze umwuka nabo tubona ariko iyo ubuze bigenda gute ko tutabasha kubona ngo tuwufate kubera iki iyo uhagaze kwinjira mu mazuru yacu umubiri wacu utakibasha kusohora ngo uyinjize kubera iki duhita dupfa nuko umwuka hari ikintu ukora kuba ikintu kigomba gukora ntabwo ari mpaka tube teme oculaire wacyo ahubwo icyangombwa nuko tuba tubasha kubona ibyo cyakoze nubwo twebwe tutakireba ako kanya cyangwa tube twabasha kugifatisha ibiganza gutya tukizane. Yes, hano rero nashatse ko wenda mbere yuko twinjira cyane ku bintu nateguye hano ndi buze kubereka nashatse ko tujya muri Bible muri Bibiliya muri Matayo gice cya kabiri duhere ku murongo wa cyenda. Abantu baba baramenyereye gusoma Bibiliya murahita mwumva ikintu ndi kwerekezaho. Ikintu ndi kwerekezaho Matayo igice cya kabiri murongo wa cyenda. Aravuga ngo bamaze kumva umwami baragenda kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere. Irinda igeraho uwo mwana ari ihagararaho. Icumi. Babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya. Barapfukama baramuramya. Maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi. Icyome n'ishangi. Ishangi. Yego. Baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode banyura iyindi nzira basubira iwabo. Aho ngaho reka tube tuharetse iyi nkuru abantu benshi bagiye bayizi hari n'abayize kera cyane bakiri abana muri Sunday School no muri Sabbath School sinibuka neza ishuri ry'isabato uko abadiveyo baryita ni Saturday School cyangwa ni Sabbath School muraza kumpa komantere hano mumbwire uko ryitwa ariko ndumva ari kimwe muri ibyo ngibyo. Mariko igice cya 16 noneho Mariko igice cya 16 tugiye guhera ku murongo ntabwo ufunzemo neza umurongo ariko uburyo cyose cyo ndahita mpamenya ko nahagana aho Yesu Mariko 16 ibintu bijyanye no kuzuka kwa Yesu n'igihe abagore bajyaga kujyana imibavu kumva ya Yesu. Isabato ishize Maria Magdalena na Maria nyina wa Yakobo na Salome bagura ibihumura neza ngo bajye kubimusiga. Nuwo murongo wonyine turi busome. Bagura ibihumura neza ngo bajye kubimusiga. Hano ikintu nshaka kumenshoninga ni ukuvuga ngo umwami Yesu mu kuvuka kwe ibihumura neza byarakoreshejwe. Bariya bami batatu bari abanyabwenge batatu hari aho nyine mu buhinduzi butandukanye babita uko bashaka hari aho babita abanyabwenge ahandi bakabita les trois mages ahandi bakabita abami batatu abanyabwenge batatu donc ubyumve gutyo kiliziya gatolika yanagiye kure cyane inabaha n'amazina ibaha amazina ngo umwe yitwa Barutazari undi yitwa Gaspari ndi yitwa Melchior. Umva rayo. Baltazar, Gaspar na Melchior. Ntabwo wamenya impamvu babise ayo mazina ubwo hari icyo bari bagamije ariko ubundi mu zindi Bibiliya ntabwo hagaragaza amazina yabo. Mu byanditswe by'umwimerere byakuwemo ibingibi byitwa isezerano rishya aribyo by'Ikigiriki ntabwo amazina yabo yagiye agaragazwa. Ariko nta kibazo nta kintu bidutwaye kuko mbere yo kuvuga amazina hari n'abavuga ko iyi nkuru itabayeho nayo ubwayo ari impimbano
ubwo rero byaba byiza tutabitinzeho cyane ngo tujye kubijyamo impaka keretse gusa babandi babagambiriye kutatanya abatuye isi nibo usanga bajya impaka za ngo turwane ibyanditswe n'ibya kanaka kandi bivuga ukunuku nushaka ujye ubihamye cyane cyangwa se unabihamye gake kuko ntabwo ari ibintu bya danje ntabwo ari ibintu bikaze ndagira ngo twiyizire kuri iki kintu wenda ntabwo ndi bubijyamo cyane kubera ko hano barakubwira ngo hajemo icyo bita ishangi ngiye kubereka ishangi cyangwa se ishangi dore ngiyi kandi ibi ngibi byaha n'abantu bamwe na bamwe akazi hari nk'abantu batema ibiti cyangwa se abantu baba bakunda kugenda mu mashyamba ya za sipure amashyamba ya za cedre amashyamba ya za barakatsi sinibuka utundi twatsi n'ibiti ibingibi biba ari amariragege y'ibiti hari ibiza bimeze nk'amariragege y'ibiti hari ibiza bimeze nk'umushongi nyine uri aho ngaho hari ibiza bimeze noneho nk'ibarizo hari aho njya njya kubigura bimeze nk'ibarizo ariko byose bifite icyo bivuze noneho rero abahanga mu gusobanura bino bintu bijyanye n'ububani nyine nibyo ngiye kubabwira hano cyangwa se nibyo bijyanye n'imibavu nk'uko tubibonye hano uhereye ku murongo wa cyenda ukuntu bavuze ngo babonye iyo nyenye bageze mu nzu hanyuma umurongo wa 11 bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya barapfukama baramuramya maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi ibi ni ibintu bikomeye cyane zahabu ubwayo cyari igikoresho cyagombaga kumufasha wenda bayigurisha cyangwa se bayikoresha ikindi bakabona amafaranga y'urugendo kuko bari bagiye guhunga ibi bijyanye n'ishangi ndetse n'icyome izindi bibiliya zivugamo icyitwa mire bakavugamo marijani n'ibiki ni ibintu ushobora gukoresha hari nk'umuntu ugukurikiye agushaka ngo akwice agushaka ngo aguhemukire ashaka kukugirira nabi imbaraga z'ijuru zikaguhisha ariko ibi ntabwo iyo ubivuze ntabwo abantu bapfa kubyemera nta n'ubwo abantu bapfa kubyumva kandi ntabwo ari ngombwa ko mubyemera cyane gusa uwumva yashobora kwinjira muri iyi filozofi akumva yakwinjira muri iyi nzira akayigendamo akumva yakwihuza nabyo adafite ubwoba nk'ubw'abanyamadini batera abantu we ngo murashaka kwihuza n'imbaraga z'imyuka mibi ngo iyo mukora meditasiyo mwihuza n'imbaraga z'imyuka mibi ntabwo mwisanzure hari imyuka mibi gusa hari n'imbaraga z'imyuka myiza kandi kwirukana izo mbaraga z'imyuka mibi ntabwo bishoboka utarahamagara imbaraga z'imyuka myiza ngo abe arizo zirukana izo mbi icyo ngicyo cyo kinasobanuke kuko na marayika yabonye satani aramubwira ngo imana iguhane ntabwo yaje ngo avuge ngo ndagukandagiye yaravuze ngo imana iguhane gusa arigendera kubera iki kibi n'icyiza nyine biraturana hari ibintu udashaka gupfa kuza ngo upfe kuvanaho uko wiboneye ahubwo ukora ku buryo hari umutegetsi w'ikirenga cyangwa se hari ubuyobozi buturuka ahandi hantu ari bwo buza gukora icyo ngicyo wowe gusa icyo uba ugomba gukora ni ukugaragaza ko bifite mu bushake cyangwa se ko wabikoreye ubusabe ko wasabye ko bikurwaho ko ufite icyifuzo gihambaye cy'uko byagukurwaho kuko bikubabaje wararushye warababaye bihagije barakuroze barakuzengereza bakajya bakuraza ukajya uryama mara gufata agatotsi ukarara wirukanka uzenguruka imigezi usimbuka imikombe wurira ibiti byanga wambuka ibiraro byanga aribo barimo kubikora roho yawe barimo kuyikoresha koresha ububani koresha utu twatsi koresha utuduti urumva imbaraga zabo zihindukire zeru hejuru y'igisenge cy'inzu uryamyemo nta n'ubwo zizakugera iruhande nta n'ubwo zizakwegera Pawulo aravuga ati
murwanye satani satani nawe azabahunga ntagari uko murwanye ukoresheje imbaraga z'ibizigira ntagari uko murwanye ukoresheje imbaraga z'amaboko yawe nta nubwo ari uko murwanye ukoresheje amagambo menshi wigishijwe no kumenya kuyatondekanya ngo warangize ugahita uhamagara izina rimwe kwa jina la Yesu mu izina rya Yesu ubwo muzi ko birangiye hari igihe byarangira pe simbihakana simpakana imbaraga za Yesu ariko hari n'ibindi biba bikomeye ku buryo noneho biza bigakorana n'imitekerereze yawe wamara kuvuga ngo mu izina rya Yesu ukongera ukagwa mu gushidikanya wagwa mu gushidikanya za mbaraga mbi zikaba zikubonye urwaho na wa muntu nawe ukuroga aba yarakwize barafashe umwanya akakwiga akamenya uburyo wicisha bugufi akamenya uburyo utajya wigirira icyizere akamenya uburyo uhora uhangayitse akamenya ibikubabaza akamenya uburyo uri umukene wenda n'urugero akamenya utuntu twinshi tugiye twerekeranye nawe akongeraho izina ryawe n'amatariki yavutseho n'utundi akagutumaho n'abantu undi agatambika akantu runaka wo kakarenga wamara kukarenga ugatangira kujya ugenda wivugisha abantu bajya bakubona bakabona ngo yarawurenze ngo yabaye umweho kumbi urimo uraba umweho kubera iki hari ibintu bagutega nyine kandi bamara kubigutega bigahura na za ntege nke zawe na bwa bwoba n'ibiki abadayimoni bakakohokaho umuntu uzajya uza kukubwira ngo demonoloji adashobora kukwigisha na angelologi ujye ucishamo umukato ushyiremo akamenyetso ko gukuba ntabwo nzibagirwa ubwo najyaga nkora ikiganiro cyitwa TikTok kwa gatandatu mu gitondo ubwo umuntu abapasiteri n'abavugabutumwa bagiye kundega baravuga ngo ntabwo bashobora kuvuga ubutumwa ngo babukurikize ikiganiro mba ndi gukora ngo cyangwa ngo njyewe ngo bakore ikiganiro ngo bakore bavuge ubutumwa noneho ngo nze nkore ikiganiro bafatanyije n'intama zabo nyine ubwo aho banshyize murabwumva ni mu bisheke mu bishoko hari epfo mu bishanga ariko navuyeyo kandi navuyeyo neza navuyeyo nembe ngiye kuvuga ngo nzavayo navuyeyo ntabwo uyu munsi nkeneye gukorana nabo nubwo nkeneye gukorana namwe ahubwo nkeneye kubabwira ngo nimugaruke muhindukire bigishoboka muve muri iyo mirimo mibi muri iyo mirimo yo gukorera umwanzi satani ku mugaragaro kandi mwarihinduye nka marayika w'umucyo mwarangiza mukayobya abantu mukabarindagiza ngo uzakora ku bubani ngo azabakoze umwuka mubi gute byihoreye ngo aya mazi arimo umunyu ariko uyu munsi nibwo nashatse kuyanywa arimo umunyu ubundi nyanywa gutyo gusa nashyizemo uyu munyu rero abantu benshi wenda barawuzi cyangwa abandi ntibawuzi ariko murabona ukuntu uyu munyu wose uyu nawo muzajya muwudusangana aho ngaho ndimo kubabwira kuri kupire ntoya ku buryo umuntu udashobora kwigurira kino gipaki cyose kimwe kigeze mu bihumbi aho mbiherukira byari umunani umuntu udashobora kugura kino cyose ashobora kuza akabonaho umunyu w'amafaranga makeya kugira ngo abashe kwikorera abashe kwivura ubwo ntabwo ndi bubabwire ngo wivura gute ukoresheje umunyu ibyo tuzagenda tubigarukaho kimwe ku kindi uyu munsi ndashaka gusa kubereka ibintu ndimo kubategurira hari uburyo ushobora gukoresha ibyatsi ukabikoramo za batone zabugenewe ariko iyi ngiyi irashaje fata ibyatsi ugashyiramo hano ugahambira noneho ku buryo igihe kizajya kigera ugacana wacana ukaba washobora kwirukana imyuka mibi ahantu nko mu nzu ugiye kwimukiramo n'ibiki ukaba wabanza ukahapirifiya ukoresheje kano kantu ni ibyatsi tuba twashyizemo ibyo nabyo tuzabibakorera hari n'aya makara aya makara nafunguyeho kugira ngo mbashe kubereka hari ayo usanga barakoze bagahita bongera bakayasiga ibintu bimeze nka oro wajya uyacana akakugora ariko iri ngiri murabona ko ari ikara ryiza cyane nta kibazo cyaryo aya makara ubwayo hamwe n'iyi shangi iyi ni ishangi cyangwa se ububani ariko ububani bwo nta nubwo ari ubwo gucana gusa ntabwo ari ubwo gucana gusa hari n'ababunywa mu mazi bukavura indwara zitandukanye ziba zaratewe n'abadayimoni
ngo ibindi nkeneye kubereka ni ibihe ibindi nkeneye kubereka bishobora kuzaboneka muri aho hantu turimo gutegura n'izi huile essentielle iyi ni huile essentielle ya geranium iyi ni citronella iyi ni lavenda iyi ni patchouli iyi ni eucalyptus hanyuma hakaza na tea tree ibi byose tuzaba tuba tubibafitiye nyine byose turimo turagenda dukusanya ubushobozi hari na twa buji ubu ngubu muri iyi minsi utungu turi utwamba nariguriye nkoresha twanjye bwite ariko natwo tuzaba duhari ku buryo ushobora kuvuga uti ndashaka ubundi iyo ugeze muri magaze bagutegeka kugura kano kose karimo buji 25 ariko ushobora kuba ufite ikibazo gikeneye utubuji wenda dutanu gusa cyangwa icumi bitewe n'uburyo nagusobanuriye ukambwira uti ndashaka utwo tubuji dutanu hanyuma tukavugana kandi ubwo banamaze kudutunganya neza ku buryo nta kibazo dushobora kuguteza mu gihe waba uducanye iwawe izi ni za rose ziriya ni za pome bo ikindi ni iki cyotero ku bantu bashaka ibyotero hari iki cyotero iki ni made in Rwanda umuntu uzagishaka azambwire umuntu uzashaka kino cyotero azambwire hanyuma hakaba hari ikindi cyotero ntabwo ndimo kukabona hafi ariko ndashaka kwereka hari umupapa umwe cyangwa umumama wari wansabye kukimwereka ndangije sinibuka ariko nizere ko ari burebe kino kiganiro akabona iki cyotero iki cyotero rero nagihawe n'undi mubyeyi nanone cyavuye muri Europe ni marque ya Bolsius ubwo abari iyo ngiyo mushobora kubona magasin homéopathique magasin ayurvedique magasin asiatique byaterwa n'ukuntu uyita wagishakisha reka nze nacyo ndaje mbereke uko gikoreshwa muri bwa buryo nari mberetsemo ibindi bishobora kuzahaboneka mu bubani bwo mu duti ubwo bita ngo ni woody abantu bazita woody wood bizaba bihari bishobora kuzahaboneka nyine cyangwa se bizahaboneka nyine turabyizeye ko bigomba kuzahaboneka ubwo ni ukuvuga ngo mberetse ibintu byinshi mberetse wenda ubu ni ububani nabwo bwazanye n'iki cyotero kwabwo ariko icyo ngiye kukwereka ni uburyo iki cyotero gikoreshwa iki ngiki cyo biragaragara ko ari ugucanamo niba urimo kubibona iki ni ugucanamo nyine ibiti bitewe n'icyo ugamije ugashyiramo n'amababi n'iki twari twacaniyemo uyu twacaniyemo ejo nimugoroba ntarabimena hanyuma hano rero ikintu ukora usukamo amazi usuka amazi muri iki cyotero ubwo ni ukuvuga ngo buji ijya hano hasi sinzi niba urimo kubibona buji ni hano ijya hanyuma ugashyiramo amazi hano hejuru aringaniye umara gushyiramo amazi ugacana buji kaba kameze neza cyane mu cyumba iyo kamaze kwaka ndumva iki cyotero ntabwo nibuka neza ahantu cyavuye swat muri Holland cyangwa muri Holland niyo peyiba hanyuma utu hari undi mama nawe wahitwa ngo Wuppertal ntabwo nzi niba ari mu kihe gihugu naho ubwo urumva bagenda hari ubibona gutya akavuga ati nzaguha iyo kado rwose nze je vais te offrir cela ni ibintu nanjye ubwanjye ntagira ariko dushobora gufatanya bikazajya biboneka ku bantu babishaka ku bantu babishaka tukajya tubibabonera aha rero njyewe iyo maze gucana gutya mpita nshyiramo ubwoko bubiri nibwo nkunda njye kandi bunagendanye nanjye shyiramo lavande ariyo lavenda mu cyongereza nshyiramo ibitonyanga bitatu bitonyanga bitatu
taza tonyanga bitatu ibicatse kunyuzura nayo hanyuma nkashyiramo na pacuri pacuri na akantu keza cyane iyo ukihumuriza utarakamenyera wumva kanuka tonyanga bitatu bya pacuri inziga humura neza mu buryo bwose bushoboka wakoze isuku yawe niyo hakwinjira umuntu azanyamarozi yayatahana ntabwo yayasigaho ngaho urumva rero ko wenda iki ni igice cya mbere cy'ibintu tuberetse mushobora kuzajya mubona kuri ako ka butike n'akantu gatoya kubera ko ahandi babimenyereye usanga magasin homéopathique ari ikintu kinini cyane kiba kirimo ibintu byose kandi kigendwamo n'abantu benshi babasha kuba bazi ibyo ngibyo bazi n'icyo bigamije n'icyo bifasha ariko twebwe kubera n'uburyo nyine abantu bacu bigishijwe uburyo idini ryabateye ubwoba uburyo abantu baba barahahamuwe nyamuneka ibyo bintu nimukabyegere n'ukwihuza n'imbaraga z'imyuka mibi usanga naho ubicururiza uramutse unagerageje kubicuruza biba bimeze nko kwikandagira ni nko guharamagara ni nko guharamagara kuko usanga hari n'ushobora kukubwira ati ibyo bintu uzanye ntatinye no kubivuga rwose akavuga ati ayo ni amarozi nyamara mu by'ukuri ahubwo we ari we murozi ahubwo utangiye gutinya yuko uje kumugamburuza ntituzacika intege rero abashobora kumfasha abashobora kuza tugafatanya byaba ngombwa tukanabishoramo imari why not kuko ntabwo ahangaha twaba dushoye imari yo gucuruza as such ahubwo twaba turimo kugerageza gufasha abantu barimo guhemukirwa mu buryo butandukanye ugasanga umuntu araroga no mu rusengero ugasanga umuntu arimo aratanga abantu ibitambo mu rusengero ntabwo ushobora gutangwaho igitambo ukoresha tuno tuntu ntibibaho ibyo rero nibyo abafite amadini mu ntoki n'abayayoboye n'abayayobotse n'abakorera muri sisiteme y'uburozi batifuza ko twebwe dushyira hanze ngo tubigaragaze noneho buri muntu wese amenye kwishyiraho urukingo noneho wa wundi uroga buruwaroga niwo mujinya bafite ntabwo bumva ukuntu hashobora kuza umuntu ushobora kubatamaza ku buryo nunatangira kuroga bazajya bagufata bakoresheje ibyatsi nunatangira kuroga utangiye kubuza abantu amahwemo bazajya bagukumira ku buryo ibyo washyize ahantu ahubwo bishobora guhita bigukurikira akaba ari wowe bisaza niba ari ugiye gusaza abantu birababaje urahura n'umwana w'umusore ugahura n'umwana w'umukobwa ugahura n'umugabo wakabaye atunze urugo rwe ukabona baramushajije baramurindagije ibingibi byose ntabwo tubikora kubera yuko turi abahanga cyane muri byo nta n'umuhanga muri byo ndabona njyewe wenda ngo nemere yuko ari umuhanga cyane wabiminuje n'ubuzima ukomeza wiga umunsi ku wundi ubundi ugahabwa inyunganizi ziturutse mu isanzure mu kanya ukabirota mu kanya ukabisoma ahantu mu kanya ukabyiga mu kanya ugahura n'umuntu umugira neza akabikwerekera ni uku nguku bimeze nyine turakabakaba niko bigenda ku mugenzi wese wazindutse turakabakaba tukavuga ngo nyamuneka Mana ishobora byose Uwiteka mubyeyi wacu mubyeyi dukunda wowe watwiremeye wowe utifuza ko umwana wawe ahangayika muri iyi si wowe utifuza yuko umwana wawe ayirimbukiramo dutabare ufashe abana bawe ufashe urubyaro rwawe abakwereka bose yuko banyotewe ni no kumenya ubu bumenyi bubahe nyagasani inzira yose uzabunyuzamo twe ntabwo tuyizi wabinyuza mu bitabo wabinyuza mu mafilime wabinyuza mu bindi bitandukanye wadufasha natwe tukabona uburyo bwo kuvuga ubu butumwa hanyuma abantu benshi bakabumenya abantu benshi nibamara kubumenya tuzaca intege abanzi barimo kugenda bazengereza urubyaro rwawe tuzi ko intambara itoroshye kandi twabwiwe ko intambara iri hagati y'urubyaro urubyaro rw'umuntu n'urubyaro rw'inzoka nyagasani dufashe urubyaro rw'inzoka ntiruzadutsinde urubyaro rw'inzoka ntiruzatwigarurire urubyaro rw'inzoka runyura mu nzira nyinshi urubyaro rw'inzoka ruranyura mu nzira y'ibiryo turya urubyaro rw'inzoka ruranyura mu mashuri twigisha abana bacu urubyaro rw'inzoka ruranyura muri politike no mu buyobozi bukazengereza abantu
urubyaro rw'inzoka ariko amaherezo ruzakandagirwa gatwe rujanjagurwe nibyo niyo amasezerano dufite rero nyagasani navuga ngo umuntu wese uzareba kino kiganiro muhimbaraga zo kugihereza mugenzi we tanga imbaraga nyagasani umuntu uzabona kino kiganiro aza akabona hari cyo cyamufashije atera intambwe agihereze mugenzi we abantu barebe bino biganiro kandi natwe twongerera imbaraga kugira ngo twongere imbaraga twongere umubare w'ibiganiro dusobanure ibintu byinshi uduhe n'ubwenge bwo kumenya kubisobanura kwari n'ukuntu uba ufite ibintu mu bwenge ariko uburyo bwo kubisobanura nabwo bukaguherera ugasanga watangira kubivuga abantu nyine bakagucishamo ijuru bakavuga ntabwo uzi kubivuga wowe ntabwo uzi kubisobanura ariko icy'ingenzi nyagasani nuko twiyemeje kuba abana bawe ikiguzi cyose bizadusaba twebwe twiyemeje kuba urubyaro rwawe ikiguzi cyose bizadusaba twakeneshwa twabaho nabi ntabwo tuzapfukamira bayari kugira ngo dukunde turamuke kandi tuzi neza ko mu kiganza cyawe hari byose fumba turi ikiganza cyawe nyagasani uhaze kwifuza kwibaho byose natwe turimo urakoze kukubyemeye iyi affirmation cyangwa se ibyo bintu dusabye tubishyizeho kashe tunabisinyeho twishingikirije imbaraga zihambaye z'ijambo ryaremye byose amen.